ku munsi w'ejo perezida Tshisekedi yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru, yavuze ibintu byinshi babanze batuzanire video ya mbere avuga ku bijyanye n'igisirikare, avuga uburyo ngo gishobora kuba cyarinjiriwe n'umwanzi. Réalité qui nous avait été cachée dans cette armée. On ne va pas à la guerre avec une armée qui est totalement désorientée, décomposée, désorganisée. Lorsque vous avez une armée où les militaires n'ont même pas de tenue, n'ont même pas d'armes ou de munitions pour aller au front, comment vous appelez ça? Ntidushobora gutsinda intambara dufite igisirikare kitari ku murongo kidafite. Hariya kera yavuze ko bameze bate inzererezi ze. Niba umusirikare atambaye teni ntagire imbunda, nyine ibikoresho bya mbere by'umusirikare ni uniforme yambaye n'ibikoresho bishobora gutuma abasha kurinda umutekano w'igihugu. Ndagira ngo mwumve iyi declaration. Icyambere abasirikare baza kuvuga bati nibura perezida yamenye ibibazo dufite, ariko abaturage ubwoba burikuba kuko bari bazi ko ingabo zabo zizabatabara zikaze, none nta kintu kiriho. Ubivuga ko nk'abaturage batuye mu bindi bice by'igihugu batangiye guhunga nta kosa baba bakoze. Oya nk'ubu umuntu ashyizemo u Rwanda. Perezida Tshisekedi kandi yavuze no ko ngo intambara niramuka ikomeje bishobora kuzaba imbogamizi mu matora ya 2028 kuko ngo Kivu zombi zitarimo aho hantu bishobora kutazagenda neza. Ibyo byo nibyo. Kivu zombi ubushize zaratoye se. Malheureusement, on ne pourra pas organiser les élections en 2028, mais ce ne sera pas parce que je vais refuser de les organiser. Mais on ne va pas les organiser sans les Nord et Sud Kivu quand même. Vous conviendrez avec moi. Ntabwo ari press conference rero yari yavuze ku mugaragaro ko abanyamurenge ari abakongomani nk'abandi bose agiye no guhangana n'umuntu wari we wese ubabangamira ubatoteza ndetse n'ikimenyimenyi. Avuga ko yohereje intumwa idasanzwe Kongoro kugira ngo afatanye na Yakutumba usanzwe umenyereye muri biriya bice. Perezida nta perezida uvuga nabi, ariko gufata umwicanyi wabo uwabishe amuri Yakutumba ukamwohereza nk'uzanye amahoro. Salut, turi Smart Home tubafitiye new arrivals. Harimo intebe z'ubwoko bwose, ibitanda ndetse n'ameza yo kuriraho. Tubafitiye ibikoresho byo muri jardin, ibyombo byiza cyane, imitako ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Inkuru nziza mbafitiye nuko dufite uburyo bwo kwishyura mu byiciro bukorohereza. Ku bindi bisobanuro mwadusanga aho dukorera KBC cyangwa mugahamagara kuri izi nimero 0788 90 50 90. Vous êtes les bienvenus. Ubwo twagiye ku munsi w'ejo perezida Tshisekedi yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru, yavuze ibintu byinshi wenda tuza kugerageza gushyira mu Kinyarwanda, ariko zimwe muri video dufite hari ibyo yagiye agarukaho. Yagarutse ku gisirikare. Iyi ni press conference. Kare umuntu ari bakonsiye gusa abanyamakuru nyamara abanyamakuru baba basa neza. Vera sari he kuzi ikintu gihari Kongo nayo ikennye abagore pe. Abagore none se barabarika ariko barimo bangahe? Buri muntu wese ibara yambaye ndaribona. Inyuma ya Muyaya uramubona. Uretse gato inyuma ya Muyaya hari babiri. Hari umudamu inyuma ya Muyaya hari abadamu babiri. Inyuma Tshisekedi ari yundi. Ni uwo nguri inyuma ya Muyaya si babiri. Batatu n'undi uri inyuma yuriya mugabo wegereye perezida. N'abandi babiri bashoreranye nawe. Wambaye igitenge. Hari n'abandi babiri. Nundi wa kabiri. Nundi wambaye ahantu heza. Nundi mukuru. Niba ari benshi muri gusa ntibagera mu icumi. Ntago bagera. Kandi aba bantu ni benshi. Mu Rwanda bose turabafite. Mu Rwanda dufite twubahirije 30% mu nzego zayo. Hari event ushobora kujyamo ugasanga hari umwe cyangwa babiri.
reka tujye muri content y'ibyaganiriweho wenda batuzanira video ya mbere kandi icya kabiri ni ukumenya bari bose bari abanyamakuru cyangwa harimo n'abakozi ba leta bazanye abanyamakuru da ntiwabonye abatari abanyamakuru bari bambaye badge n'akabanyamakuru muya yasura ntayo yambaye muya ntayo yambaye perezida ntayo yambaye n'uriya mugabo abandi bose baba bategetse kwambara costume ariko wajya guhura na perezida utambitse ibirenge cyangwa bajyane bodaboda uri muri fora ndagiye haranise birasa neza ariko press conference yategura ko amatora atazaba koko ataza ni inkuru ariko ntabwo amatora azaba kivu zombi ntazirimo aho ngaho karuba wasomye nabi babanze batuzanire video ya mbere avuga ku bijyanye n'igisirikare avuga uburyo ngo gishobora kuba cyarinjiriwe n'umwanzi kijwangaraye cyashwiragiye reka ukuntu yabivuze nuko bisobanuye yavuze ko igisirikare cyabo kijwagaraye nta biri reka tubanze twumve hanyuma wumvishe igifana réalité qui nous avait été cachée dans cette armée. On ne va pas à la guerre avec une armée qui est totalement désorientée, décomposée, désorganisée. J'ai dit il y a quelques mois ici, en parlant de l'état dans lequel j'avais trouvé notre armée, en disant que nos militaires étaient vraiment à l'état de clochard. Il y a une certaine opinion qui s'en était offusquée, mais ce n'était pas faux. Lorsque vous avez des militaires qui sont appelés au front, mais qui sont dans l'incapacité d'y aller sans leur famille de civils, femmes et enfants, parfois mineurs, incapables d'y aller en les laissant seuls derrière parce que dès qu'ils se déplacent, ils n'ont plus de place dans le camp où ils habitent. Lorsque vous avez une armée où les militaires n'ont même pas de tenue, n'ont même pas d'armes ou de munitions pour aller au front, comment vous appelez ça? Et est-ce que vous pouvez imaginer ou projeter de faire une guerre en ayant une telle situation? Je ne crois pas. Il faut donc se rendre à la réalité et essayer de jouer sur toutes les possibilités, les manettes que nous avons. Et nous avons, moi je peux le dire aujourd'hui, fait vraiment des exploits parce que pendant qu'il y avait cette guerre, umugabo w'ingabo w'ikirenga ariko kuvuga igisirikare kuri itangazamakuru ibiri kubera mu gisirikare ntidushobora gutsinda intambara dufite igisirikare kitari ku murongo kidafite hariya kera yavuze ko bameze bate nta kindi kintu yavuze gisa nko kubatuka yavuze ko ari inzererezi se abantu bameze nk'inzererezi none ntibari ku murongo ntibari ku murongo ntibahuza ntabwo bahuza agiye kumara imyaka 10 ari ku butegetsi abasirikare bazerera ntibari ku murongo ntibafite ibikoresho bishobora gutuma bahangana n'umwanzi icyo ndakemeye none si ubwo niba umusirikare atambaye teni ntagire imbunda nyine ibikoresho bya mbere by'umusirikare ni uniforme yambaye n'ibikoresho bishobora gutuma abasha kurinda umutekano w'igihugu harya buri umugaba w'ingabo y'ikirenga ntaba agomba kumenya ko umusirikare ariko ashyiraho abamureberera ibyo ngibyo kuko akazi kose ntiyagakora ikibazo abamureberera ndagira ngo mwumve iyi declaration y'igihugu gifite intambara icyambere abasirikare baza kuvuga bati nibura perezida yamenye ibibazo dufite ariko abaturage ubwoba burikuba kuko bari bazi ko ingabo zabo zizabatabara zikaze none nta kintu kiriho ubivuga ko nk'abaturage batuye mu bindi bice by'igihugu batangiye guhunga nta kosa baba bakosa oya nk'ubu umuntu ashyizemo urwana aregeyemo agahaguruka atangiye kurwana bavuga bati ya baraduteye ba bantu bakomeye batubwiye kandi abacu badafite icyo bakora ati perezida arabivuze ko igisirikare cyacu kidashoboye ariko reka twihungire hakiri kare reka mbabwire mbaye nk'urugero iyo uri umugaba w'ikirenga w'ingabo no mu Rwanda byarabaye niba inkotanyi zateye zigatera Kagitumba ku itariki enye ukavuga ko zigeze i Kigali
sibyo ubwo igisirikare ufite mu mutwe n'abantu batuvuga eke ba bantu turi kurwana nabo bafite izi ntege zo kuva Nyagatare bakagera i Kigali mu minsi ine barwana ni nk'ibyo perezida Tshisekedi umuntu ahita acika intege uhita ucika intege kuko nta kintu uba ufite nta irema morale urumva bigeze kubivuga ku gihe cy'inkotanyi ngo zirakaze mu minsi ngo zifite ngo amatwi maremare ngo rumwe ngo kimwe ngo barakisasira ukiri bakakiyorosa ngo mbese ngo kumuhinguka inkotanyi ngo irakaze barabivuze barabivugaga hari naho inyanze bigeze kuvuga ngo zifite ngo imbunda ngirasa amashoka ubwo rero bigenze abaturage icyo genda byibuka zari zateye mu kaniga ka Gicumbi abantu bari za Shangasha za Mukono za Nyabishambi nibo bahunze mbere babona inkotanyi ukuntu bazivuze ngo umuntu ufite ugutwi kurekure ngo yisasira gukunda akakwiyorosa uwo muntu warwana nawe ku munsi w'ejo nibwo twari turi kuvuga ko minisitiri w'ingabo Kabongo Mwadiamvita w'iki gihugu yavuze ko ngo nta bikoresho bafite ku buryo inyeshyamba zabaje kwinjira mu ikoranabuhanga ryabo zikabinjira mu itumanaho uravuga ngo akoze ibara ngo aciye intege abasirikare kandi ari minisitiri w'iki w'ingabo ndetse na perezida none perezida umugaba w'ikirenga w'ingabo agize gute arabyemeje akantu wahoze uhakanyarume ko atavuze ngo barashwiragira ntabwo gushwiragira wenda si cyo yavuze ariko bishyize mu kinyarwanda barajagaraye barajagaraye ariko gutagarana ntacyo nako kavugwa ariko gushwiragira nibyo twavugaga ngo babandi tunambaza ngo ejo njyane na Karori tujya Uvira ko bavuze ngo hagiye kuba intambara barambwira bati Karori uzamutayo ntuzamenya aho ari azasigara kureba ukuntu azahagara ku musozi ashaka kwitegereza ngo kureba uko ingabo za leta ziri kwiba ibitoki ziba n'ibitoki zitoragurira ibiziriko ihene zikabakurikira urabyumva reka wenda nimwe turaza kugishyira mu kintu yanavuze ku Banyamurenge reka tubanze dore perezida Tshisekedi kandi yavuze no ko ngo intambara niramuka ikomeje bishobora kuzaba imbogamizi mu matora ya 2028 kuko ngo Kivu zombi zitarimo aho hantu bishobora kutazagenda neza ibyo byo nibyo Kivu zombi ubushize zaratoye se oya hari ibice byatoye batuzanire video Kivu y'Amajyepfo yaratoye yose. Et donc, si ça m'arrive à moi de le faire, d'abord, sauf évidemment situation contraignante comme celle d'aujourd'hui de la guerre, que j'espère terminer le plus rapidement possible. Mais si on ne peut pas terminer cette guerre, malheureusement, on ne pourra pas organiser des élections en 2028, mais ce ne sera pas parce que j'ai refusé de les organiser. Les ressources sont là, on peut le faire. Mais on ne va pas les organiser sans les Nord et Sud Kivu quand même. Vous conviendrez avec moi. Comment est-ce qu'on va organiser les élections? ariko amatora atazaba ariko mu kuvuga kwe yanatanze urugero rwa Ukraine avuga ati igihugu kiri mu ntambara ntabwo kijya gikoresha amatora ntibishoboka ati noro nasinde Kivu zitarimo ati twakoresha amatora ibyo avuga byo kamyemere ko ari ukuri amashyi nuko nyine abantu bari bicaye byari ibirori tugomba ntabwo yari press conference rero yari dini abantu babajije da turaza kwiga wenda ariko ubwa mbere ngiye muri press conference irimo amashyi abanyamakuru maze niyo twagiye mu birori ari by'abanyamakuru gusa umuntu agasoza ntabwo twibuka gukoma amashyi uzi ko abantu bakoma amashyi nkibagirwa ko bayakomye ko nta nama y'abanyamakuru irakoma amashyi hariho n'ujya akavuga ati wabaye musati muratwihanganira abanyamakuru ntibazi gukoma amashyi usanzwe ariko umumyemereye twashika comment est-ce qu'on va organiser les élections regardez en Ukraine muri iki kiganiro kandi perezida Tshisekedi yavuze ku mugaragaro ko abanyamurenge ari abakongomani nk'abandi bose agiye no guhangana n'umuntu uwo ari we wese ubabangamira ubatoteza ndetse n'ikimenyimenyi avuga ko yohereje intumwa idasanzwe Kongoro kugira ngo afatanye na Yakutumba usanzwe umenyereye muri biriya bice perezida nta perezida uvuga nabi ariko yabyishe ntuza kuvuga ko agiye guhangana n'umuntu uhohotera abanyamurenge akawohereza n'intumwa ye ibyo ndabyemeye byose ni nabwo buryo ni nacyo abanyamurenge basaba bari hanze baba bari muri iriya misozi bakeneye ko perezida ari wubaha amahoro
n'ubutegetsi nta n'undi muntu ufite amahoro y'abaturage bakiriya gihugu ni perezida n'igihugu cye yego ariko gufata umwicanyi wabo uwabishe amuri Yakutumba ukamwohereza nk'uzanye amahoro wahuhuye niba afite n'abajyanama ko we ahamenyereye oya kuhamenyera ni kimwe niba hamenyereye se yahamagaye Sematama yego ko yahoze ari umusirikare we akabwira uwo yohereje uriya ati genda uvugane na Sematama nk'umuntu uvuga ko arwanira abanyamurenge umubaza uti wumva hano hantu twahagenza dute amahoro yagaruka hafi Sematama subwo bayakutumba na bazarendo bagu Sematama yari umusirikare w'iyi leta aziranye n'uyu munyamurenge watumwe na perezida ni mwene wabo ni mwene wabo yashaka ntibanahure wenda akamuhamagara akamubwira ati wumva kugira ngo abanyamurenge bari aha n'aha batubwira ko bafite ibibazo byagenda bite ikintu cya mbere nzi Sematama yamubwira yavuga ati mufate Yakutumba mu mujyane Kinshasa kumufunga n'abandi bayobozi wenda bari ku rwego rwe bameze batya kuko nibo bisha abantu hano nibo basahura hanyuma muduhe twebwe turi hano abaturage basubire ku isoko bahahe bivuze icya kabiri mukura ingabo z'abarundi hano FDL niba mutarayikura muri Kongo muyishakira indi zone muba muyijyanyemo n'abandi barwanyi bose bari ku ruhande rwanyu hano hasigare ibyo bice bindi bigumemo abasirikare ba leta natwe tugume ruguru mu misozi turinda abacu noneho abasirikare ba leta nibamara gutanga umutekano tubona twizeye batwirwaneho abasirikare bajye guhinga sibyo aba basirikare bajye mu gisirikare naraye nkurikiranye ikiganiro wa mugabo yangiriye mu bibogobogo yabajije umusaza umwe aravuga ati muhawe mukorerwa jenoside ati ni bande bayibakorera iryo jwi rirahari sibyo ati ni bande bayibakorera umugabo aravuga ati ntabwo tubazi gutya ndaza kukazana ku kantu nakabonye mu kiganiro kirekire cya kindi cyose avuga kuronde kambwiye ko muza kubyifashisha nimugoroba nakwirirwa mbiransa ahubwo wenda natuzanire iyo video ya Kisekedi yivugira biriya ubundi ibindi murabigakora nimugoroba twashyize no mu Kisekedi ngo yabisanze kuri ubu ngo nibwo arimo akosora pe. C'est peut-être ici l'occasion de le redire et je le redis encore haut et fort. Les Banyamulenge sont nos compatriotes congolais. Je ne tolérerai pas qu'il y ait de la discrimination sur cette communauté. Je la défendrai comme je défendrai toutes les communautés de la République démocratique du Congo de la même manière. Je viens d'ailleurs d'envoyer un de mes conseillers, mon chargé de mission, qui est Munyamulenge. Moi, j'ai un Munyamulenge dans mon cabinet, qui revient de mission, une mission périlleuse. Et il est allé, je crois que vous avez dû voir ça à la télévision, parce que moi je l'ai vu à la télévision, aux infos. Il est allé à Bibokoboko, dans les hauts plateaux. Il est allé à Baraka. Il est allé, j'oublie l'autre patin. Il a rencontré toutes les communautés. Banyamulenge, Bembe, Fuliro, Bavira, les Bashi, tout ça. Il les a mis ensemble. J'ai vu les images. Il les a mis ensemble. Il leur a prêché la paix. Et il y avait même là un de ceux qu'on dit, qu'on donne comme un anti-Banyamulenge, etc., le fameux Yakutumba. Yakutumba était là. Lui aussi, il a donné un message de paix. Donc il y a un espoir qui renaît dans cette partie du pays, que seul le Rwanda est mécontent de voir. Le Rwanda et ses supplétifs que vous avez nommés là, qui sont, eux, chargés d'agiter justement cette paix, de la bouleverser, de la perturber, pour que le massacre des Banyamulenge continue et qu'ils puissent le justifier. Vous vous souvenez, lorsque nous avons repris la ville d'Uvira, wenda turaza kubigarukamo nimugora twashyize no mu Kinyarwanda, ariko ikintu cyumvikana waravuga kurinda abaturage nibyo nahoze mvuga, ariko koherezayo Yakutumba. Icya kabiri, iyi mvugo ya perezida muze gushaka video ze za kera n'abamuyayo, nibura kuri iyi nshuro baremera ko Abanyamulenge ari Abakongomani bene wabo. Noneho batangiye bavuga ko M23 wari umutwe w'iterabwoba, bemeye kuganira nawo, n'isi yabirinduka atazaganira, ubu baraganira, bagira n'amasezerano, bakorana mu biganza, iyo bajya batanga impapuro barahererekanya. Byanga bikunda kuza kuvuga atya, hari imbaraga z'igitutu z'abaturage na ya myigaragambyo bariya Abanyamulenge bari hirya no hino. Mwari mubonye indi mpamvu yo kongera gutangira kwibutsa abo mwabwiye muti noneho harabiki,
iba arimo kuvuga ko agomba guha umutekano abanyamurenge abari mu bibogobogo. Uriya mugabo arajya kureba umugore we kuwa kangahe kandi akagenda atisikotinzwe nk'ikihebe, akamanuka nk'uko asanzwe agenda, niba ari moto, niba ari amaguru, niba ari imodoka, arajyayo ryari. Iki kintu nacyo nabazaga Igoma kuri uriya muzungu wari waje James Wan wa Monisco, igihe runaka timeline ni iyi bihaye yo kugira ngo ibintu bibe bibaye, ni ryari, ni ukuva ryari kugeza ryari. Hanyuma rero ubwo turashoje, ibindi muraza kubigara ko nimugoroba. Gusa Marco Rubio, mbese urebye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko binyuze muri Marco Rubio, batangaje ko ngo Loni ubwayo ikwiye gusaba Irani kureka kurasa ku bwato buri mu muhora wa Hormuz, ngo Loni ubwayo niramuka ibitabikoze ngo bizaba bisa nkaho nta kamaro ifite cyo nta kimaze. Umusero ni kwiye gutabara Amerika itaratabara Kongo koko na za Sudani. Byose bitwaye bitwaye ubukungu bwiza. Ahubwo icyo Amerika bagiye gushyiraho ubutumwa bwo kubungabunga amahoro muri Hormuz rero. Ahubwo ntabwo ibihugu bareba ko ntibigeze basinyana nayo. Ibihugu biza ubwenge ntabwo bijya byemera ko ingabo za Loni ziza ariko ntibajya bataha. Ariko nta sano bafitanye. Irani urabirukana. Amerika se nifite ijambo biterwa n'uwabazanye. Ubusa abakongomani bashatse kwirukana Monisco kangahe yaragiye, nta handi zibabirukanye nyina abo bandi kereka Inyarugenge. Ubwo se Amerika nishaka kugira ngo ishyiremo n'ingabo z'ibindi bihugu, nyine ibihugu bitandukanye bijye muri Hormuz. Oya, Amerika ikintu ishaka Irani ntiyarasa UN. Guki? Maze na M23 yarayirashe. Ushobora gusanga muri ushobora gusanga muri itagira ubuzima gatozi. Na Korea ya Ruguru muri UN se haje muri abasirikare. Na Korea yarabarashe. Nejo bundi hari umusirikare w'Umufaransa uba mu ngabo za UN ziri hagati ya Israel na Liban, niwe baramurashe. UN Drone urayirasa ariko jewe Marco Rubio sinamurenganya. None se umunyamabanga mukuru wa UN akomeza ababwira ngo iki, muhagarika intambara nk'ako kanya, urumva ni nka yamubwiye ati ngwino yirwana. Niwe wayishoje se oyize ikintu cyabaye se. Nge natekereje ko Amerika ishaka ko Loni itanga amabwiriza n'amatangazo yitwa ko bahagaritse intambara kubera Loni, kubwo kubereza amatangazo atari uko batsinzwe cyangwa babona bidakunda. Bari gushaka insinzwe mu bundi buryo, bakazasohoka gitore. Murakoze nyirirwe.